Pain ya Tupac. They'll never take me alive. Ntabwo bazafata ndi muzima. I'm getting high with my 4-5. Bazafata bazanyica, ndabizi. Don't need suckers time to die, even as a youngster. Nubwo baba bakiri bato. Causing ruckus on the back of the bus. Bafata bisi z'abirabura. I was a fool all through high school. Narashutswe kuva nkiri mu ishuri. Kicking up dust, but now Bakandisha ivumbi n'itaka. I'm labeled as a Ariko ubu narivumbuye. troublemaker. Ubu nahindutse umuntu utera ibibazo. Can you blame smoking Unshinja cyangwa undenganya ndenganye. weed? Help me take Kunywa urumogi bifasha gutuma uburibwe bwanjye bujya kure. I'm hopeless. Ubu nta cyizere cy'ejo hazaza mfite. Pulling down the free Nirirwa nzungurutse urumogi ndukaraga. Ntuhangayike. I'm about to crash up on the ground. Ahantu h'ahazaza hanjye ndabona hatagaragara neza. 'Cause my business blurry. Maybe if they try to understand Wenda ushobora kunyumva. it. What should I do? Ushobora kumva ko ari ibintu bizima nshobora gukora. I had to feed my fucking family. Ngomba kugaburira umuryango wanjye. What else could I do? None se ni ikihe kindi kintu nakora? Or be a thug? Ariko ndi ikirara. I'm slanging with the homies. Amagambo y'amasilenge mba nganira n'inshuti zanjye. Fuck hanging with them phonies in Ngenda ku matelefone yanjye yabo tugenda tuvugana. the club. Got my Njya mind muri club on danger. ndi mu bibazo. Never been a stranger to homicide. Nkomeza kumera nk'umuntu utazwi ahantu nzwi. My city's full of gangs, Imijyi yanjye yuzuye ibirara. bangers and drive-bys. Tugenda twizamurira dutwara amamodoka. We die at an Ese turapfira iki tugapfa ku myaka nk'iyi mikeya? so young. But Yari akiri muto. victim of the 12 gauge. Ariko yishwe n'abantu 12 ntibamenya uwo ari we. Breeze of a cold Ibyo nibuka gusa ni imirambo. mind full of sick thoughts. Ibitekerezo byanjye byuzuye, umutwe wanjye wuzuye ibitekerezo. Ain't going back to court. Ntabwo nzasubira mu rukiko. So fuck what you Ese thought. uratekereza iki nsubiye mu rukiko? I'm drinking Hennessy, Ngenywa amaHennessy. running from my enemies. Nkiruka mpunga abanzi banjye. I let a bit 23. Mba hagati y'ibiti byinshi. So much pain. Ndi mu buribwe cyane, ngerageza kubihunga, ndagerageza guhunga uburibwe, ndagerageza guhunga, nkagerageza guhunga uburibwe. Ni indirimbo. Imyaka n'imyaka y'ubuzima bubi bwose nanyuzemo, bwa buzima nanyuzemo nkiri umwana. Dore narakuze nkakika ibyuma, nkiberaho mu buzima bungoye, nkahangana n'abantu duhangana isoko ry'ibiyobyabwenge, bakagenda ari abafake, bagenda batubeshya, bakagenda batwica nk'aho turi za predator. Buri munsi tunyura mu bibazo. Ku ishuri twigira nk'ibigoryi, ariko njye ngomba kwica amategeko. Mwa bakobwa mwe, ntimuke mwinyigaragariza imbere, kubera ko narangije kumenya ko buri ntambwe yose nzatera ntawe uzanjye inyuma ngo anshyigikire. Inshuti zanjye, inshuti zanjye, urukundo rwose mwankunze, papa batwoherereza ibibazo gusa. Ariko uko byagenda kose ntabwo nzigera ndira, uko naribwa kose nuko nababara, kandi nzakora uko nshoboye. Ntabwo nzigera ngurisha Coca Cola, nzagurisha ibintu bizima. Dore ukuntu amafaranga ndeba neza popo. None ngo aba bakobwa barashaka baha amafaranga ngo ni uko bankozeho gusa. Umva, ntabwo iyo mikino nyirimo, ndabiyamye rwose. Nta kintu na kimwe kizima mbitezeho mwa bakobwa mwe. Abantu baraza kundeba bakansuzugura, bakansuzugurira imbere y'amaniga yanjye. Ariko uko byagenda kose isaha yanjye iri mu biganza byanjye. Nzabaho naba, ariko nzabaho. Ndagerageza kuba umuntu wa nyawe, ntago mba mbeshya, nirira amabiswi yanjye. Umva akankubwiza ukuri, ujye ugenda umpunga. Njye n'abantu banjye dufite gahunda ko ubwo buntu bw'umwanda mudushyira imbere tuzabubavana imbere. Tubafitiye inzika, ntabwo tuzigera twibagirwa ibintu byose. Njye nitwa Kai Proctor, ni uburibwe gusa niberamo, mbashakisha ibyishimo mu buribwe. Akaririmba ati: "Ndahunga uburibwe, ndahunga mpunga uburibwe." Njye nitwa Kai Proctor, indirimbo yiswe Pain. Loped and ready to get my slug on. I load my clip and slip my motherfucking.